Ndabasuje mwese mukomeje gukurikira gahunda za TV1 umwanya makuru ku buryo burambuye agiye kubanda ku nyungu z'ingenzi zikurikira. U Rwanda rwatangiye gutanga inyandiko zikenerwa n'abashaka serivisi mu mahanga zizwi nka apostille hifashishijwe ikoranabuhanga aho abakeneye ko ibyangombwa byabo nka diplome byemerwa ku rwego mpuzamahanga bazajya babisaba baciye ku rubuga Irembo. Kuri ubu icyoba ni cyose mu baturage mu kagari ka Kanzenze umurenge wa Ntarama mu karere ka Bugesera nyuma y'uko ubuyobozi buzanye imashini bugasenya inzu zabo bubabwira ko bubatse ahagenewe ubuhinzi kandi bo barahatuye hagenewe guturwa. N'abahinzi b'ibirayi bo mu karere ka Ngororero mu murenge wa Muhanda baravuga ko abangamiwe n'indwara ya cyumya ifata ibirayi ku buryo bimara gushora imizi bigahita byuma. Hanze Rwanda, Perezida wa Amerika Joe Biden yageze mu Faransa kwifatanya nabwo kwizihiza imyaka 80 ishize habaye igitero gikomeye cyo mu gace ka Normandy mu ntambara ya kabiri y'isi yose. Abantu bakubwira ko hari ibyo udashoboye nagira ngo ubwire ko byose birashoboka iyo wumvise kakajwi kakubwira kati irekure business zihagarara iraheba urifuza kuruhuka uguwe neza hamwe nabawe ha ngo bagutera isoni ahubwo gahunda za ufite uyu munsi ni zihe irekure na bando zose za MTN kuri 4G kanda subscribe duri online Baikaze mu makuru ku buryo burambuye ni mugiye kugezweho nanjye Aime Beauté Mushashi. Kuri ubu icyoba ni cyose mu baturage bo mu kagari ka Kanzenze umurenge wa Ntarama mu karere ka Bugesera nyuma y'uko ubuyobozi buzanye imashini bugasenya inzu zabo babwira ko bubatse ahagenewe ubuhinzi kandi bo baratuye hagenewe guturwa. Savio Kwizera arakomeza. Kuri uyu wa kabiri tariki enye Kamena 2024 ahagana mu masaha 5 z'amanywa nibwo abatuye umudugudu wa Cyeru akagari ka Kanzenze umurenge wa Ntarama mu karere ka Bugesera babonye imashini ya tingatinga iherekejwe n'inzego zitandukanye z'ubuyobozi bukuriwe n'abayobozi b'akarere ka Bugesera ngo iyo tingatinga itangira kurira amazira senya abaturage baterwa ubwoba ko nihagira ufata amashusho cyangwa amafoto ari buze kubizira haje imashini irimo n'abakomanda benshi n'abayobozi benshi cyane burundu batubwira yuko tugomba kuvanaho ibyacu ku mugaragaro noneho turi kubona imashini turazamutse yatangiye asenye ishenye twazi impamvu y'ibyo tuyobera ariko mbere gusenya batubwira ngo ufata video ufata amajwi baramurasa hari meya hari visi meya hari abahagarariye ubutaka mu karere ndetse hari na komando uhagarariye ingabo. Impamvu yo gusenyerwa ntivugwaho rumwe ngo ubuyobozi bwaraje bubabwira ko ako gace katagenewe imiturire ahubwo ko ari ak'ubuhinzi ko igishushanyo mbonera cyahindutse gusa ikigora abaturage kumva ni uburyo cyahinduwe batabimenyeshejwe kutubwira ngo ni mu buhinzi kandi icyangombwa bari baduhaye ni icyo mu miturire mbese babihinduye ryari ko batanabitubwiye njyewe nahaje 2017 mfite ibyangombwa byo gutura ariko twebwe twibaza itegeko bazanye ryo kuvuga ngo bashyize mu buhinzi ngo 2020 nta muyobozi wigeze uza hano ngatubwire ko ubutaka bagiye kubuhindurira twaho batari mu miturire bahinduye ubwo buhinzi bwabo ngo muri hejuru ya 2020 ukibaza rero muri abo bubatse mbere y'icyo gihe bahinduye hari ikosa bafite ikirimo kwibazwa ni uburyo si bimwe y'umurava ariyo ngo igomba gusengerwa mu gihe abaturanyi babo mu yandi masibo nta kibazo bafite bagakeka ko haba hari indi mpamvu igamije gutesha agaciro ubutaka bwabo natwe niyo makuru tugenda dufata baratubwira ko ari Katari yahaguze abandi ngo ni ikigo cya gisirikare bagiye kuhashyira ariko se n'ibyo bikorwa baba babishyizeho ntago bagira icyo batugenera nk'abaturage duhatuye kwega turakeka yuko hari ababuguze ariko bakaba batari kubitubwira neza bakitwaza ibyo by'ubuhinzi kandi n'ubyo ubuhinzi nabo nibyo nibo babihinduye muri mashini
Ababaga y'ubuyobozi buza busenya ntacyo bwitayeho bukangiza ibikoresho biba byakoreshejwe ku nzu nk'amabati n'ibindi ngo ibi bikaba ari ugusubiza inyuma abaturage kandi aribwo bari batangiye kwiyubaka. Ese kuba batubwira ngo umuturage yiteze imbere ngo twigire bakaba barimo nibyo twigize twiteje imbere bakaba bari kubyangiza ubwo tuzongera kwiteza imbere cyangwa nukuduca kugira ngo tujye hasi noneho birangire. None se abantu bahaza bagahagarikira abantu ngo nimusenye ntago ari ubuyobozi babo bahagarikiye. None igihe kizahindukira njyewe nimura n'umuntu uri kunsenyera njye namugwa amahoro. Noneho me yavukana hano ariko se nimba bituruka mu nzego zo hejuru akaba yobura abantu azafata urupapuro abantu baze bamubwire ati uyu mudugudu uyobora abantu bahatuye bose bagomba gupfa nawe asinye ngo barapfa cyangwa agomba kubanza akareba ati igitumye bavuga ko bapfa ni igiki. Ari meya husa ni gutasenyera abantu kandi nawavuka. Bwana Mutabazi Richard umuyobozi w'akarere ka Bugesera ubwo yabazwaga kuri iki kibazo nuko yadusubije. Itegeko riteganya ko inyubako yashyizweho itagomba gushyirwa itabihera uburenganzira ikurwaho. Nicyo rero kirimo kiraba nta nubwo ari aho uvuze gusa ni heshi. Aho muvuze rero by'umwihariko nta kintu twumva batazi kuko mu nyandiko barabifite. Warabandikiye amabaruwa arenze imwe no mu nama twakoze twarabisobanuye no kuvuga ngo imikoreshereze y'ubutaka cyangwa se icyo ubutaka bwagenewe gukoreshwa master plan kigenwa n'itegeko. Itegeko rero twese dusabwe kurimenya. Niyo mpamvu dusaba abantu gusaba ibyangombwa byo kubaka. Iyo ugiye gusaba ibyangombwa byo kubaka muri sisiteme bigaragara ko hemewe cyangwa hatemewe. Magingwa ya amazabirini yamaze gusenywa mu gihe biteganijwe ko mu gihe abaturage batakwisenyera ubuyobozi bugomba kuza akaba aribwo bubasenyera. Savio Kwizera TV1. Abahinzi b'ibirayi bo mu karere ka Ngororero mu murenge wa Muhanda baravuga ko babangamiwe n'indwara ya cyumya ifata ibirayi ku buryo bimara gushora imizi bigahita byuma. Ubuyobozi bw'akarere ka Ngororero bwabwiye TV Radio 1 ko bugiye gukurikirana iby'iyo ndwara. Ni inkuru yateguwe na Daniel Dushima Umuremyi. Nk'ahantu hashoye ibihumbi ijana na mirongo itanu bura intangiriro yose yarumye ishiramo Aba baturage bo mu karere ka Ngororero bari gutembereza TV na Radio 1 mu mirima y'ibirayi by'umwihariko iri mu murenge wa Muhanda. Ibi byararangije nta nubwo nakigwa nkubita nkakora ndi gukubita. Ibi naranduye ni ibibore na tere yaho mpereza ngurupa. Bamwe barerekana ko byibasiwe n'indwara ituma byuma ndetse n'ibyo bari gushoroza bitaruma abagasanga ngo byatangiye kubora. Yo ni ibibore. Havaga ikirayi kingana gite hano? Nta kirimo. Niki? Ingofero. Wenda urugero ni iki? Niki ibirayi byinta byabaga bingana? Niko byabaga bingana. Nubu kubijya, cye kubigeretse ku mpungure. Naho ubu ntabwo wabijya birashariye. Ikibazo nabyuhiye ari bizima. Ari ibirayi byiza, mbitera umuti. Ariko noneho bigeze igihe cyo gupfundika, biruma. Mbo ikirayi uragitera? Ukagitera ari ikirayi cyiza mbo iyo kimaze kumera mbese mumaze kukimenera neza mumaze kugira ubutaka neza mbo ugusanga cyumye niyo ngwara iri ahangaha mu murenge wa Muhanda mu birayi nta muti igira. Nk'uyu ngo wahinze umurima asanzwe asaruramo ibirayi akabigurisha amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni n'igice none ngo nta n'ibyo guteka yumva azasaruramo. Cyumye ratwishe pe yewe gukira kubona ibirayi bimeze twese birumye kandi ariwo mushinga twari twarashoye mudushakira ukuntu rero ubu twabona uko twabona ubufasha tukajya turabona uko tujya abana bishwe n'inzara ku kibazo cy'uko tuba twanahinze twashoye amafaranga bikanga ahantu rero nahinze nabaga n'imodoka nakuragamo ariko byose byamaze kumva hari ukuntu wagendaga ijuru ryaba ari ku ibirayi ryiza ukaba wakuramo nka miliyoni na magana atanu ariko ubu none nibyo ndararira ntabyo nakuramo kubera cyumwe yatumaze kutuzengereza. Barifuza ko ubuyobozi bubohereza abasuzuma ikiri gutera ibi birayi kuma hanyuma abashinzwe ubuhinzi se bababwira ngo iki nase ko batubwira ngo ubwo ngo ni gutyo tugasukamwe amashwagara bikanga tugakora ntibyemere ntihagire ikintu na kimwe ibyo batubuhaye akaba ari byo dukoresha amafumbire y'imvaruganda tugashyiramo imborera tugashyiramo mvaruganda buri kimwe cyose amashwagara ubwo twavuga ngo ubundi muti turawukura he ko nabo byabayobeye byarabayobeye pe. Ku ruhande rw'akarere ka Ngororero Mia Nkusi Christophe
yabwiye TV na Radio 1 uko akarere kagiye gukurikirana iki kibazo cyabo bahinzi mu karere ka Ngororero mu mirenge irimo wa Muhanda Bwira Sovu na Kabaya uretse ubuhinzi bw'icyayi bubaha amafaranga yo kwiteza imbere ibindi bakura ayo mafaranga cyane ni birayi cyangwa ingano abo mu murenge wa Muhanda abo bavuga ko nagikozwe ngo babone umuti w'indwara cyumya yibasira ibirayi byatuma bahagarika ubuhinzi bwabyo kandi babona bishobora kubasubiza inyuma mu iterambere uyu murima ndimo w'ibirayi uri mu mududu wa Gatomvu mu kagari ka Bugarura mu murenge wa Muhanda mu karere ka Ngororero nkuko mubibona rero ibirayi byagiye byuma nibi ngibi mfashe nyiri uyu murima amaze kubirandura aravuga ko bari kubirandura biteze bitewe nuko byafashwe n'indwara yibasiye ubuhinzi bw'ibirayi inaha yitwa cyumya abaturage bakifuza ko ubuyobozi bubafasha bugakora ubushakashatsi kukiri gutera iyi ndwara mu birayi dore ko ngo igiye kumara imyaka itatu nge nitwa Daniel Dushimu Muremyi TV1 mu karere ka Ngororero aya namakuru ya TV1 mukomeje gukurikira mushono kucya ku application ya TV1 Prime Urwanda rwatangiye gutanga inyandiko zikenerwa n'abashaka serivisi mu mahanga zizwi nka aposti hifashishijwe ikoranabuhanga aho abakeneye ko ibyangombwa byabo nka diplome byemerwa ku rwego mpuzamahanga bazajya babisaba baciye ku rubuga Irembo Jean Baptiste Nkurunziza arakomeza n'inkuru irambuye Mu mwaka w'1961 nibwo amasezerano mpuzamahanga azwi nka posti yashyizweho umukono mu rwego rwo korohereza abaturage b'ibihugu byashyize umukono kuri aya masezerano k'inyandiko zabo nk'impamyabumenyi icyemezo cy'uko bashyingiwe cyangwa batandukanye nabo bashakanye ibyemezo by'amavuko n'ibindi byemerwa ku rwego mpuzamahanga ubusanzwe u Rwanda rwatangaga iyi nyandiko ya posti umuntu aciye mu nzira ndende zirimo kujyana inyandiko ze muri Minisiteri y'Ubutabera ikazishyiraho umukono wa noteri hanyuma bakaziha Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga nayo ikabona kuzemeza gusa era kuri uyu wa gatatu tariki ya gatanu kwezi kwa gatandatu 2024 u Rwanda rwatangiye gutanga iya posti ye hifashishijwe ikoranabuhanga abayishaka bazifashisha urubuga Irembo ubundi bakishyura amafaranga y'u Rwanda 10,000 umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda Remu Kurarinda yavuze ko iki cyemezo kigamije kugabanya igihe abantu bamaraga bashaka iyi nyandiko ya posti urubongo bimwe ngo byacaga mu ministeri ibindi bigaca handi ibyo nyine n'ibyo izo nzira nizo zigiye kuvaho bo bifate mu mutwe noteri Irembo aposti uretse ibirebana na transfert de propriété izindi nyandiko zose diplome bulletin attestation de naissance uriye konye mutere nyine sinye bijye ku Irembo ubundi niro dosse yuzuye bashobora kwicekinga vuba nta n'icyabuze yuko uyi deposa mu gitondo ukayabona nimugoroba cyangwa ukayabona bukebwa amafaranga 10,000 gusa inyandiko zawe ukazibona bitagombye kugera kujya gutonda umurongo n'amafaranga yandi yandi muntu agenda agatanga ugasanga nayo ngayo ararenze mudufashe kubasobanurira ko ibyabarushaga mu gusinyisha impapuro procuration kwa noteri byorohejwe ibyo kuba arimo nongere imbigaruka amakuru y'ukuri ibyo ni ibindi bindi tukagira ngo ako kantu mudufashe kugasobanura ubu ni noteri Irembo aposti niyo ngiyo nzira ihari uretse gusa kubirebana no gutransfera imitungo kuko byo namwe murabyumva ko biri sensitive kuntu Aremu Kurarinda yashimangiye ko izi mpinduka zigiye no kurushaho korohereza abashoramari bashaka gushora imari mu Rwanda kuko batazongera kugorwa n'uko inyandiko zabo zemererwa gukoreshwa mu gihugu ariko nimwibaze umuntu ushaka kuza kuinvestisa mu Rwanda inzira nyuragamo kugira ngo amadokima ye yo hanze tuyemere kuyakoresha mu Rwanda none duhereye kumwe niba agiye kwa noteri niba nta bintu bya transfert de propriété birimo ntagarongera guca muri ambassade ubundi dokumenti agomba guca muri ambassade burya ntimugagira ngo ambassade zacu abarimo abantu 40 na 50 abarimo abakozi bakeya bishobora gufata iminsi izo nzira rero zizavaho nubwo azayijyana kwa noteri notari ayisinye asaba postiye ize hano ihite ijya gukoreshwa mu rukiko cyangwa se muri serivisi ashaka zorohereza rero abashoramari mu gushora imari zabo kuko ntago bazongera kubangamirwa no kubona izo nyandiko mu bihe byafataga icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri Noera Dushime Kajeneri ushinzwe abafatanyabikorwa b'Irembo yavuze ko urubuga Irembo rwamaze gushyira izi serivisi ku rubuga ndetse umuntu ku giti cye yabasha kwisabira posti yaho yaba ari hose ku isi wamara kurangira gukora submission yawe tukazohereza muri Minafet rero izakiriye
ikora akazi kabo donc ariyo bashira bazilegaliza bakazishiraho apostille barangiza wowe uzajya ujya ku rubuga rw'irembo hari ahantu ukora download ukadownloading icyo gipapuro cyawe nta nubwo ari ngombwa kuza kugifata bo aba agent barahari kugira ngo babafashe nabo twamaze kuba traininga ariko abaturage twibaza yuko ari ibintu bashobora kwikorera bashobora kubikora kuri telefone yabo cyangwa bakoresheje machine kubijyanye n'inyandiko zihesha bubasha ku mitungo yimukanwa n'itimukanwa u Rwanda rwarifashe muri aya masezerano ndetse zo zizakomeza gutangwa mu buryo busanzwe bitewe n'ibibazo ngo bikigaragara muri izi nyandiko ni mu gihe amasezerano ya posti yashyizweho umukono ku itariki ya gatanu ukwezi kwa cumi 1961 kugeza ubu ibihugu 125 nibyo byashyize umukono kuri aya masezerano Jean Baptiste Nkurunziza TV1 Umurenge wa Gitovu mu karere ka Burera hari ababyeyi babangamiwe n'amande angana n'ibihumbi 10 by'amafaranga y'u Rwanda bacibwa bazira ko babyariye mu nzira nyamara bo babiterwa nuko bakora urugendo rurerure rw'amasaha 3 bajya ku kigo nderabuzima cyabo n'ivuriro rito bari bijejwe ngo ribarinde gukora urwo rugendo rikaba ritarubakwa ni nkuko yezweho na Peter Clever Nizeyimana Aba baturage batuye mu kagari ka Musasa mu murenge wa Gitovu mu karere ka Burira bavuga ko bakora urugendo rw'amasaha 3 n'amaguru bagana ikigo nderabuzima cyabo kiri mu murenge wabo wa Gitovu iyo bagiye kwivuza uteze moto acibwa amafaranga y'u Rwanda 600 y'urugendo eh no kuvuga ngo ugiye kwivuza a rero turu ni 6 kuba batuye kure ikigo nderabuzima cyabo kirahitwa iruhombo n'imbogamizi ikomeye ku babyeyi baha mu kagari ka Musasa mu murenge wa Gitovu kuko bituma babyarira mu nzira bagacibwa amande y'ibihumbi 10 by'amafaranga y'u Rwanda uzi ko abagenda kuriye ntimara n'igice cy'isa ntabwo ugomba kuva hano kugira n'amasaha 2 indi urayibyara isaha wabyaye ngugire kubita ino na moto rero ibihumbi wabuta afite ibyo bihumbi 23 urajayo Suko kugira namaguru wahugeze ukabyariraho Wenda uturutse hano utabonye ka moto wamubyarira mu nzira bakaguca ibihumbi 10 pe bose de nubu mfite inda naye kakanye duhagaze hano napfukama nkabyara bakabo baguciye amande bakanca amande ibihumbi 10 kandi ntabyo mfite ubwo rero urukumva nabyo ni kibazo iri yiruhombo mu bitaro byacu Ni kuri mukoresha amasanga yikugirayo na 3 umwe mu bajyanama b'ubuzima aha mu kagari ka Musasa mu murenge wa Gitovu mu karere ka Burira avuga ko nabo ubwabo kugeza umubyeyi ku kigo nderabuzima cyabo kirahitwa uruhombo bibagora agasanga guca mande ababyeyi abenshi barimo batanishoboye bibangamye cyane kuko ababyarira mu nzira atari ubushake bwabo ahubwo babiterwa n'urugendo rurerure bakora kwa bajyanama b'ubuzima dufite ingorane cyane kuko urakurikirana umubyeyi wamara kumukurikirana umubyeyi akaje kwipimisha inshuro zagenwe ariko idifataga itunguranye inda yamufata ubwo yahita imufata kuhagenda ubundi uvuye hano na masaha 3 rero amasaha 3 kugenda indiri kukurya tugashorera umubyeyi wagera wenda nko muri bimaze nk'isaha umubyeyi akaba byariye mu nzira ugasanga bari kudutonganya ngo kiba ababyeyi twabajanyika kandi rwose umwana ntiyaza ngo umusubize inyuma ubwo twagirayo rero bati nuko umuhana ibihumbi 10 kandi rimwe na rimwe abatishoboye abaturage barataka gucibwa amande y'ababyeyi babyarira mu nzira mu gihe bavuga ko hashize imyaka irenga 2 ikibanza kizubakwamo ivuriro rito bari bemerewe kiguzwe ariko n'ubu ntikirubakwa bagasaba ko imirimo yo kubakirwa ivuriro rito yakihutishwa ariko kandi no gucibwa amande bikavaho kandi habaye ingenda migambi ikibanza kiragurwa ariko ntabwo cyubatse ikibanza cyiki ikibanza cya poste sante hafi abugufi Bwana Nsengimana Aloyizi uyobora umurenge wa Gitovu mu karere ka Burira yabwiye TV na Radio 1 ko ivuriro rito rigomba kuruhura aba baturage urugendo rurerure bakora bagiye gushaka serivisi z'ubuzima rigomba kubakwa umwaka utaha wa 2025 gahunda yo kubaka poste de sante irahari yego ni nka ryari wenda iri gahunda y'umwaka utaha gahunda umwaka wo gukora yo poste de sante umushinga urahari kugeza ubu aba babyeyi bavuga ko no mu cyumweru kimwe gishize hari umubyeyi wabyariye mu nzira ibi bakabibona nk'ikibazo mu gihe ivuriro rito bemerewe ritari ryubakwa no muri iki cyumweru babyariye mu nzira bangahe ubwo numwe wabyariye mu nzira ibise byaramufasha avuye mu nyanga akigenda ku bitaro byariye mu nzira Peter Clever Nizeyimana TV1 mu karere ka Burira
Aya ni makuru ya TV1 mukomeje gukurikira mushobora no kwicya kwa application ya TV1 Prime. Mu murenge wa Muhoza mu karere ka Musanze hari abaturage bavuga ko bamaze amezi atandatu batavoma amazi meza begerejwe bitewe nuko imiyoboro yayo yaciwe n'abakwirakwizaga amashanyarazi bakanenga uburyo iyo bari kwegerezwa ibikorwa remezo hari byo baba basanganywe byangizwa ntibisanwe. Ni nkuru yateguwe na Peter Clever Nizeyimana. Ubwo baje gushinga ya mapoto baracukuye nyina ahantu bari bazashira transifo bagwa kwitiyo bararimena ubwo bahita bafunga amazi kakagari ka Kigombe kose nta mazi kagira. Mu bice bitandukanye by'akagari ka Kigombe mu murenge wa Muhoza mu karere ka Musanze abahatuye begerejwe amazi ku buryo byabarinze kujya kuvoma ayo mu mugezi wa Mukungwa. Gusa ubwo hakwirakwizwaga umuyoboro w'amashanyarazi abakoraga ibyo bikorwa baciye imiyoboro y'amazi bituma igice kinini cy'akagari ka Kigombe kidafite amazi. Ubwo twari tuyafite. Ufite iki? Amazi baza ku kukwirakwiza umuriro bari gucukura ahantu hari bazashira transifo bagera ku itiyo y'amazi. Itiyo y'amazi bayikuraho bavuga ngo bazongera kuduha amazi barangije gushyiramo transifo. Ubwo rero twari twagize amahirwe badushingiye umugezi twavomye igihe gito noneho bigeze aho abaje kuduha umuriro bararima bagera ku gihombo. Igihombo basiga barakirangaza noneho amazi gahita gahagarara barayafunga. Aba baturage bavuga ko umwaka ugiye gushira nta mazi meza bafite ku buryo bamwe bayobotse kuvoma amazi mu mugezi wa Mukungwa bikabageraho ingaruka zirimo no kuruhama muri uyu mugezi. Nyine ni imbogamizi ababyeyi baba bafite impungenge nk'ubu muri ra minsi hari abana babiri cyarimwe bapfiriye rimwe baguyemo. Baguye hehe? Mu cyo gishanga cya Mukungwa. Ni ingaruka zo kutagira amazi. Ni umwana aje kuvoma yaruhamo yagwamo akanapfiramo naga kavunika. Ujyayo ukohereza nk'umwana akajya kuvoma. Uzingo ndarahamenyeye. Yageramo yashiramo nka kadomora nka kuri ya rwuzuye akabajanye nako. Ubuyobozi bwa Wasake ishami rya Musanze buvugana na TV na Radio One kuri iki kibazo bwabwiye ibi bitangazamakuru ko bugiye kujya aho abo baturage batuye bakamenya imiterere y'ikibazo. Icyakora uwanyirigira Clarisse umuyobozi wungirije w'akarere ka Musanze ushinzwe iterambere ry'ubukungu yabwiye TV na Radio One uko bagiye gukorana n'ikigo Wasake bagakemura iki kibazo cy'abaturage cyane ko ari ubwa mbere bakimenye. Birasaba ko tuzajya dukorana na Wasake kuko nkumva bitatuma abaturage uwo muyoboro udasanwa kugira ngo abaturage babone amazi. Twagikoranaho na Wasake n'ubwa mbere n'ubu twategereje ga amazi ko batubwira ngo batuzaniye umuriro n'amazi tuyabone twarabibuze. Hari umuriro bari bari kutugezaho twarawubuze. Ubu ngubu rero turi mu icuraburindi adukeneye amazi n'umuriro. Si mu murenge wa Muhoza gusa usanga hari ibikorwa remezo abaturage begerezwa ariko bigasenya cyangwa bikangiza ibyari bihasanzwe ku buryo abaturage bibagiraho ingaruka. Dore nk'ubu mu murenge wa Gacaca n'ubundi mu karere ka Musanze hari abaturage babwiye TV na Radio One uko ikorwa ry'umuhanda ryaciye imiyoboro y'amazi bituma bayoboka kuvoma amazi y'ibiyaga. Abaturage bifuza ko mu gihe bajya begerezwa ibikorwa remezo ibihasanzwe byajya bibungwabungwa ariko kandi byanangirika ababishinzwe bakihutira kubisana bitamaze igihe kinini. Peter Clever Nizeyimana, TV1 mu karere ka Musanze. Mu gihe u Rwanda n'isi byiziza umunsi mpuzamahanga w'ibidukikije urubyiruko ruvuga ko rushingiye ku byagezweho n'u Rwanda mu kurinda ibidukikije rwiteguye gukomeza kubisigasira biciye mu bikorwa bitandukanye. Savio Kwizera arakomeza n'inkuru irambuye. Mu rwego rwo kurengera no kubungabunga ibidukikije, Guverinoma y'u Rwanda yashyize imbaraga mu bikorwa bitandukanye bibungabunga ibidukikije binabungabunga urusobe rw'ibinyabuzima. Nk'ibishanga by'urugezi ruherereye mu karere ka Burera n'igishanga cya Nyandungo mu mujyi wa Kigali byatunganijwe ngo bibungabunga ibinyabuzima. Kubungabunga amashyamba habaho kuyasazura no kuyongera, ari nako amazi y'ibiyaga n'imigezi yagiye abungwabungwa habaho gusana inkengero zayo no kurema ibiyaga bishya, hagakorwa imirwanyasuri mu rwego rwo gufata amazi ava imusozi n'ibindi byinshi byose bigamije kurengera
bidukikije. Nyuma y'uko urubyiruko rurenga ijana rumaze iminsi rwerekwa ibyagezweho mu kubungabunga ibidukikije, ruvuga ko hasigaye ari ahabo mu gufatiya mbere mu kubibungabunga no gushyiraho itafari. Ariko bimwe muri byo nk'ibyo dusanzwe dukora muri kaminu mu makaminuza yaba ama organisation twajyanye, harimo nko gufatanya na leta cyangwa se n'abandi bose n'inzindi nzego mu gutera ibiti, mu gukora amasuku, mu kwigisha community muri rusange. Nk'urugero kuri kaminuza ya Chinilac, aho tujya dufata tukafata umunsi cyangwa se igihe runaka tukajya kwigisha abaturage baturiye community aho ngaho, cyane ko dufite n'igishanga kiri ruhande, tukabigisha akamaro k'ibidukikije ndetse n'uburyo bwo kubibungabunga. Ndetse nabaye n'imbaraga zakoreshejwe cyane mu gihugu cyacu kugira ngo ibidukikije bikomeze bibungabungwe, rero nanjye bintera imbaraga zo kuba nakomeza muri uwo mujyo batangiye nanjye nkawukomeza. Ariko nshingiye ku byo nari nabonye byagezweho ko najyaga mbyumva, numva natwe tugomba gushyiramo imbaraga cyane cyane twitabira gahunda za leta zijyanye cyane no kubungabunga ibidukikije nk'imiganda. Akenshi usanga bamwe batayitabira, ariko mu by'ukuri ubu ngubu ubwo tubonye uko bimeze, tubonye ko bigomba no kubungwabungwa, numva ari umukoro tujyanye wo kuba twakomerezaho ndetse tukabyitabira tukanabikundisha abandi. Ni naho rumwe mu rubyiruko rwungukiye ibitekerezo byo gukora imishinga itandukanye yagira umumaro mu gihe kiri imbere. Hari ibyo nagiye mbona nyine ngiye gutangira gutekerezaho niba nakuramo umushinga. Urugero ni nka dukuri Muslim twagiye, umuntu yabonye ko neza biriya biti bya gakondo bya kera abakurambere bakoreshaga mu miti, umuntu ashaka gukuramo imiti y'ubungubu ifite dose. Iwacu muri Ines natwe dufite jardin nini twise Ines Botanic Garden ya Biodiversity and Conservation, harimo imiti myinshi cyane, kandi dufite n'abantu biga biomedical, dufite n'abiga biotech, nafatanya nabo tukareba ko twakuramo imiti ifite dose. Bwana Foste Munyazikwiye, umuyobozi mukuru wungirije w'ikigo cy'igihugu cy'ibidukikije REMA, akavuga ko urubyiruko nirugira ubumenyi ku bidukikije bizaba impamvu ifatika yo gukomeza gutanga umusanzu mu kubibungabunga. Iyo tuvuze gusigasira ibyagezweho, tugaruka cyane kuri runo rubyiruko kuko nizo ngufu z'igihugu, nirwo Rwanda rw'ejo. Iyo tuvuze rwo gusigasira ibyagezweho, ntabwo ushobora gusigasira icyo utazi, nta nubwo ushobora gusigasira icyo utabona inyungu zacyo. Ni nayo mpamvu rero yari runo rugendo kugira ngo mu gihe turimo kwizihiza imyaka 30 twubaka igihugu, nibura tugire iyo nkuru ya 30 yo kuvuga ngo mu myaka 30 ishize dore ibyinshi ibikorwa by'indashyikirwa byakozwe mu kubungabunga ibidukikije kugira ngo uru rubyiruko rubihereho rukore n'ibirenzeho, ariko igikomeye muri byo rusigasire ibyo twagezeho no mu bikorwa byabo bya buri munsi. Uru rugendo rwakozwe hitegurwa umunsi mpuzamahanga wahariwe ibidukikije, umunsi wizijwe kuri uyu wa gatanu kamena 2024. Insanganyamatsiko ikagaruka ku gusubiranya ubutaka, hongerwa ubudahangarwa mu rwego rwo kurwanya ubutayu n'amapfa. Savio Kwizera, TV1. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye. Hari bamwe mu baturage w'umurenge wa Ngoma mu karere ka Rulindo bagowe no kubona aho bubaka, kuko ngo henshi muri uyu murenge hagizwe mu buhinzi ku buryo hari umudugudu wose usanga udafite ahagenewe guturwa. Ni inkuru yateguwe na Jean Baptiste Nkurunziza. Ni bamwe mu baturage b'umurenge wa Ngoma karere ka Rulindo bavuga ko batunguwe no kubona igishushanyo mbonera cyaragenye henshi muri uyu murenge ko hakorerwa ibikorwa by'ubuhinzi, ku buryo uretse gusana nta wemerewe kubaka inzu nshya kuko nta cyangombwa cyo kubaka yabihererwa. Urugero rwa hafi ni mu mudugudu wa Muyange, akagari ka Munyarwanda, aho abaturage bavuga ko nta na hamwe bemerewe kubaka. Batubwira ko hari ahatemewe kubakwa, ariko naho bavuga hemewe ntaho batugaragariza ngo aha ni imihingire ngo ntihemerewe kubakwa. Ariko bikavugwa gutyo na hahandi hemerewe kubakwa ntihagaragara, ariko bakubwira ngo si mu myubakire bikagucanga ukavuga utese ubuko nahaguza mvuga nti wende umwana wanjye nzamuha akabanza n'undi muhe ho kandi bakabambwe ngo si mu myubakire nzabigirana. Urabona ko nta n'inzu nshyashya wanahabona hano, twe baratubwira ngo hano ngo nta myubakire dufite ngo midugudu bazatujyana, aho bazatujyana ntituhazi. Abasore bacu ubu ngubu bose baraducika bajya i Kigali, nta musore ushobora kubaka hano. Avuga ati uranyubakira hehe? Ariko nyine ikibazo tugira nuko batubwira ko tutemerewe kubaka, kandi nta naho baduha hemerewe nyine, ntaho baratubwira ngo hemewe kubaka ngo tureke kuhubaka.
ni ikibazo basangiye na bamwe mu baturage b'akagari ka Kabugu umudugudu wa Kagarama bavuga ko nubwo begerejwe ibikorwa remezo nk'amazi n'amashuri batemerewe kubaka kuko aho batuye hagenewe ubuhinzi kandi bakatwa imiturire kandi urabona ko nta manege kare kugira ngo nta nibiza bibi nahangaha kandi dufatanye n'umuhanda w'amashuri n'ubundi dushobora gukomeza mu muhanda tugatura ku muhanda isite bayigize ubuhinzi kandi twahagombye kuwatura bahagize mu manegeka kandi nta manegeka hari ubuhinzi ni bwiza ni ingenzi kuwatura n'ubundi tudahinga nta kamaro byamara ariko bahakure mu manegeka ni ibintu ngo bigoye cyane abari mu rubyiruko rwifuza gushinga urugo kuko kubona aho kubaka ari ingora bahize nabe ingaruka yuko umuntu ugiye kubaka nyine ari umusore nta hantu yabona yubaka niba ari uyu musozi bavuga uhemerewe kubaka ntiwajya kubaka ngo bikure abasore n'inkomeze barakodesha nyine ubu ni ugukodesha kandi atari kuvuga ko wabuze amafaranga yo kubaka icyo bahurizaho ni uko hakwiye gusuzumwa n'ubushishozi igishushanyo mbonera ahagenewe imiturire hakaba hakongerwa nk'ahantu hatari mu manegeka hejuru nk'ahantu hegeye umuhanda bakadufashije wenda nk'umuntu ufite ku muhanda bakaba bamwemerera akaba yashingaho iki inzu ikibanza akaba yakubaka kuko ni ikibazo neza niba mfite ku muhanda bakambwira ko atari mu myubakire nzabigenzana abantu batugere naho twubaka tumenye ko tuzubaka hano se nk'uyu mudugudu wa Mwanjye wose bazatwimura hano tujye hehe bazatujya kudutuza hehe nge nkasaba yuko wenda bakongera haba bashyize imiturire hari inyabuko bakongeraho naha ngaha Rugeri Inyange Theoneste umuyobozi w'akarere ka Rulindo wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu mu butumwa bugufi yabwiye TV na Radio One ko igishushanyo mbonera cyagizwe mu ruhare n'abaturage ariko kubera imiterere y'akarere ka Rulindo kagizwe n'imisozi ngo birashoboka ko hari ahataga imiturire igishushanyo mbonera cyateguwe abaturage babigize mu ruhare cyane mu kugaragaza haja imiturire kimwe n'ibindi bikorwa bitandukanye byose byakorewe kuri tere ntabwo twikeye mu birongo tubyitekerereze kubera rero imiterere y'akarere kacu gafite misozi birashoboka ko hari ahataga imiturire umurenge wa Ngoma ufite site 5 z'imiturire zifite hegitari 180 ukongeraho n'umujyi wa Mugote nawo bikaba site 6 ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo bugaragaza ko hagenewe imiturire muri uyu murenge wa Ngoma hangana na 5.7% by'uyu murenge gusa abaturage bo bakagaragaza ko hadahagije kuko bitumvikana ukuntu umudugudu wose utagira ahantu hagenewe gutura ibituma bibaza niba igishushanyo mbonera n'ikijya gushyirwa mu bikorwa bose bazimurwa maze umudugudu ukavanwaho Jean Baptiste Nkurunziza TV1